bagiraga imana nyinshi cyane, buri mana ifite icyo ihagarariye: imana y'ubuhinzi, imana y'imvura, imana y'ingabo, imana y'amazi, imana y'ubworozi n'izindi. Ku batazisenga bazita ibigirwamana, ariko icyo gihe zari imana biremeye bo ubwabo kandi bakazubaha. Nyuma yo kugira izo mana nyinshi, bagiraga urusengero rwa buri mana. Buri rusengero narwo rwagiraga abatambyi bakoreraga izo mana z'ibibumbano zabaga ziteretsemo. Mu bihe runaka izo mana abaturage barazisengaga bakazibwira ibyifuzo byabo. Icyakora umwami Seleyati wari ufite umukobwa witwaga Tamarisi yizeraga ko ariho imana isumba izindi, yaranze no kuyikorera ikibumbano. Yari ifite urusengero rumwe rugari cyane, byavugwaga ko rwari urw'iyo mana yihishaga ntiyigaragaze. Iyo mana byavugaga ko yashyizeho imana zitandukanye kugira ngo ziyunganire. Yitwaga Rukama, ikaba yari iy'ikirenga, kandi urusengero rwayo rwari nk'aho abantu bategurira ibyemezo byose by'ingenzi. Iyo mana yari ifite umutambyi mukuru, ikagira abatambyi bungirije n'abandi bakozi bayikoreraga mu rusengero. Seleyati n'umuryango we bagiraga ibihe byihariye byo kujya gusenga ari bonyine bari kumwe n'abatambyi. Iyo umwami yabaga ari gutegura imigambi, yazaga kubaza abatambyi bakamubariza iyo mana Rukama. Abatambyi ntibayivugishaga bisanzwe, ahubwo bararyamaga ibyo barose mu nzozi bakavuga ko ari yabibabwiye. Bavugaga ko ari imana ya byose, imana y'urukundo, amazi, umuriro, intambara n'ibindi. Seleyati we kuko yari umwami ukomeye, we n'umuryango we bajyaga gusenga Rukama. Iyo mu bwami habaga habaye ibibazo bitandukanye, wenda amapfa agatera, imana y'amapfa ntisubize, inzara ikabaho, imana y'uburumbuke ntisubize, abaturage babaga bagomba kuza ku rusengero rwa Rukama bakagira amasengesho y'ubwami bwose. Rwari rugari cyane, rwakira abantu benshi, rwari rwarubatswe imyaka myinshi cyane. Mbere Seleyati yasengaga izindi mana, buri kibazo akagitura imana yacyo. Noneho hakazabaho igihe kimwe mu kwezi aho abaturage bose babaga bagomba kujya guhimbaza imana y'izindi mana Rukama. Igihe cyaje kugera ubwami bwari buturanye buramwataka. Yatakambiye imana y'intambara ngo imufashe. Iyo mana iramutenguha, intambara arayitsindwa, amara igihe kinini atsindwa cyane. Yabonye bikomeje kugorana, ajya kwiyambaza Rukama. Muri icyo cyumweru batsinda intambara burundu. Nubwo batsinze, amapfa yarateye, imvura ireka kugwa, imyaka iruma, inzara yica abaturage, haduka ibyorezo, abantu n'amatungo batishwe n'inzara batangira gupfa nabo. Imana y'izuba barayivumye kuko yatumaga rikomeza kwaka. Imana y'imvura barayigaya kuko yari yarayibujije kugwa. Imana y'uburumbuke umwami arayirakarira, arakarira n'izindi mana zose. Umutambyi yongeye kumugira inama yo kugaruka mu rusengero rwa Rukama akarega imana zose, akayisaba gutabara igihugu. Yasabye abaturage bose kumara ukwezi basenga Rukama, izindi mana bakaba baziretse. Kubwo amahirwe bari mu rusengero rwa Rukama, imvura nyinshi cyane yaraguye isenya amazu amwe n'amwe. Ibyo kuba yaragize ibyo yangiza ntibyari ikibazo, kuko imvura yari igiye gukemura ibindi bibazo byinshi cyane. Babyitiriye Rukama ko ari itanze igisubizo. Umutambyi ahamya ko yaraye bimwerekeye mu nzozi. Ntiyavugaga ko Rukama yamuvugishaga mu buryo bweruye, ahubwo inzozi ze kuko zabaga impamo kenshi, yavugaga ko imana yo yamwerekaga ibintu. Ubusanzwe abantu bararota, kandi abenshi bakabya inzozi atari uko ari ubuhanuzi. Hari igihe ibyo warose biba byiganjemo amarangamutima yawe, ubwo buhorana, ibyo waciyemo wibuka n'ibyo utibuka, hamwe n'ubushake bw'umuntu ndetse n'ibyifuzo bye. Umutambyi yahoraga akorera imana amanywa n'ijoro, w'inzozi ze zarubohwaga. Ndetse kuri uwo munsi imvura igwaho, mu gitondo yari yabanje kubwira umwami ko yeretswe imvura igwa. Kugwa kwayo kwatumye Rukama n'umutambyi bizerwa, maze uwo mutambyi agirwa umunyabubasha muri ubwo bwami guhera uwo munsi. Nubwo utavuga ko izo mana zabafashaga mu buryo busanzwe, kuko zari zo bihimbiye, kuba barazisengaga byabaremagamo icyizere, bajya ku rugamba bakarwana cyane, bazi ko bashyigikiwe n'izindi mbaraga, bigatuma batsinda. Si ukubaha icyizere gusa, kuko abazisengaga bagiraga umwanya wo guhurira hamwe, bakagirana ubucuti, bagafashanya nk'abantu basengaga imana zimwe, dore ko ari abemeraga imana imwe batemera izindi. Abagiraga izo bahuriraho babaga bagiranye isano. Umwe yagiraga ikibazo undi akamufasha, bakabyitirira imana yabo. Icyizere cyarabaremaga, ubuzima bugakomeza. Umutambyi yatekerezaga cyane, ari umunyabwenge, arota inzozi nyinshi kandi zimwe zigasohora. Rukama nta muntu utari utegetswe kuyisenga nyuma yo kubigaragariza imvura ikagwa. Umwami Seleyati yabuze ikintu yahemba iyo mana, maze umutambyi aramubwira ati twakandikiye amagambo meza cyane izahorera bikanezerwa, ndetse tukayitura ibitambo. Hakenewe umuntu w'umuhanga cyane kurusha abahanga bazwi ibwami. Seleyati yemeye igitekerezo, maze ibyo biharira umutambyi. Icyo yari gukora kwari ukuzana ibitambo by'amatungo bakabikoresha bashimira Rukama. Mu nkengero z'umujyi, hafi y'ahantu habaga umugezi utemba, habagayo umusore witwaga Zabuna wari uzi kwandika ku nkuta. Bamwe mu bazaga gusenga Rukama baturutseyo bajyaga baganira kuri Zabuna. Iwabo mu rugo yari yarashyize imitako myinshi yarahanditse n'amagambo meza. Uwo musore yaraze gushushanya cyane, abakiri we bo bamuha ibiraka byo gushyira amasura yabo ku nzu zabo no ku bikuta byo hanze. Uwo musore yaraze gushushanya cyane, abakiri be bo bamuha ibiraka byo gushyira amasura yabo mu nzu zabo no ku bikuta byo hanze. Hari bamwe bazaga mu rusengero rero, mbere yo gutangira guhabwa inyigisho no gukora imihango,
bakaba bavuga ku kuntu bamwishyuye amafaranga akabashushanya. Uwo Zabuna yasabaga umugore n'umugabo kwicara cyangwa bagahagarara uko babyifuza, bakaguma batyo akajya bitegereza akabashushanya ku gikuta. Umuntu yabona amasura yabo yo ku gikuta akabona asa n'100%. Yarinzagaho amazina yaho akandikaho n'amagambo y'urukundo bakabaye babwirana hagati yabo, cyangwa agashyiraho ayubaha Imana basengaga. Abo rero umutambyi yarabumvaga akabihorera, kuko bari bagiye gushimira Rukama. Yatekereje ko uwo musore bashimagizaga icyo ngo yandika amagambo meza yaza akagira atura Imana yabo. Rukama yagombaga guturwa amagambo meza y'ubusizi kandi yanditse neza. Umutambyi yabajije aho Zabuna ataha. Yatekerezaga ko ashobora kwanga kuza amutumyeho undi muntu ajya kumwirebera. Iyo uri indogobe ifite ibara rimwe ry'umweru, zimwe zagendwagaho n'abatambyi mu buryo bwo kwicisha bugufi, amusanga ku mugezi ahantu yabaga yicaye atekereza, nta kindi kintu na kimwe ari gukora. Akimugeraho Zabuna yahise amwunamira kuko arabibonye ko ari umutambyi mukuru w'Imana yubahwaga kurusha izindi. Umutambyi ati, nta mahoro ngenza, uraza tujyane mu rusengero wandikira Imana amagambo meza. Bambwiye ko uri umuhanga muri byo. Zabuna ntiyari kubyanga kandi uwo mutambyi yarakomeye nk'umwami. Kuva Rukama yabigaragariza, uwo mutambyi yari yarahawe ububasha, yubahwa cyane kuko yakoreraga Imana ikomeye. Abandi batambyi bari bamwungirije nabo baramwubahaga cyane. Umutambyi yabanje kumusuzuma ngo yumve ko azi kwandika amagambo meza koko. Aramubaza ati, ko Rukama yatabaye ubwami akabukiza intambara, ni ayahe magambo wamutora? Zabuna adatekereje cyane yaramubajije ati, Rukama, Imana y'ikirenga mu bushishozi, yakijije isi yacu mu bihe bikomeye. Nyagasani, urashaka ko mvuga ko Rukama, Imana itsinda intambara zakuye ubwami mu mutima? Rukama rwose yagaragaje imbabazi n'ubushobozi, atabara ubwami bwa Siriyati bwari bwugarijwe n'abanzi. Rukama, wacanye urumuri, uduha icyizere twebwe abendaga gucika intege. Uri Imana ikomeye kurusha Imana y'intambara, watumye ingabo zacu zitsinda abanzi mu kanya nk'ako guhumbya. Ndagusaba Rukama, ukomeze uwo mucunguzi wacu, ndetse n'ibikorwa byacu bizagendane n'ubwenge bwawe. Yarangije kuvuga ayo magambo abwira umutambyi ati, nayahe magambo wavuga ushimira Rukama ngo abure kumunezeza, ko wayanditse yaba avuga ibyamuvuye ku mutima? Ese ntidufite ibyo tuyishimira? Ese buri kimwe dufite se tugikesha? Ayo mahoro akugejeje hano uri wenyine utarinzwe, saya Rukama? Umutambyi yamufashe ukuboko amwicaza ku ndogo bamwihutana ku rusengero. Yari yibone ko umusore ari umunyabwenge wari ukenewe koko. Ageze ku rusengero, umutambyi yabanje kumugaburira, abanza no kumwereka Rukama, ni ukuvuga kubanza kumusengera. Nyuma yabyo yamuhaye umwanya agashushanya. Yahereye kuri ya magambo yari yamubwiriye ku mugezi, igikuta kimwe gishushanyaho ingabo zambaye nk'izabo ziri gutsinda abanzi, anandikaho amagambo meza cyane. Ahandi yashushanyije agaragaza imvura, arenzaho amagambo meza ashimagiza Rukama. Si ibyo gusa, ku bibazo byose bahuye nabyo yagiye agerageza kubigaragaza mu bishushanyo, akandika ashimira Rukama wabikemuye. Yabikoraga mu buryo bwiza, yihuse. Mu rusengero haragenda haba heza cyane. Umwami yatumweho ngo nawe azasome ayo magambo, abanze gushima niba akwiriye guturwa Rukama, babone guhamagaza rubanda ngo bazaze bayasomere mu ruhame, bayegurira Rukama, ndetse babonereho kumutambira ibitambo. Hari hashize ukwezi kose nta muntu wemerewe kuza ku rusengero kuko Zabuna ari mu kazi ko kurwandikamo. Ntibifuzaga ko bazahari ibishushanyo n'amagambo atararangiza. Umwami Siriyati yaje yishimye cyane. Akinjira mu rusengero atungurwa no kubona ibyari birimo. Umusore yashushanyaga yashushe iri mu bitekerezo bya buri wese. Amagambo yaragendanye n'uko Rukama yabafashije gutsinda abanzi koko, akabakiza n'ibindi bibazo by'amapfa, inzara n'ibyorezo. Umwami yakomeje gusoma amagambo yose, amarira amuzenga mu maso. Umutambyi arabibona. Yaramubwiye ati, Rukama arakureba, ntuhishe amarangamutima uri imbere ye. Yikije umutima aramubwira ati, umusore ni umuhanga cyane, ni umuhanga kuruta abahanga bose b'ibwami. Yasabye ko umutambyi amwereka uwo Zabuna, aramumuzanira. Umwami akimubona yahise amuhobera cyane, aramubwira ati, uko nabitekerezaga niko wabikoze. Umutambyi aramubwira ati, hari ibyo utarabona. Bagiye mu cyumba cyari umutambyi yasengeragamo, aho yajyaga akamara igihe kinini atavuga, adahagurutse, yicaye hamwe atekereza gusa. Asanga yaramushushanyijemo. Uko yari ameze inyuma niko yagaragaraga ku gishushanyo. Siriyati yarumiwe, atangarira ubuhanga bwa Zabuna washushanyaga umuntu, ukagira ngo niwe yaturiye akamushyira ku gikuta. Amagambo meza yose yari yaranditse yarayemeye. Iyo atayemera yari kuyasiba akandika andi. Nyamara uretse kwandika, Siriyati yasanze umusore yaranashushanyije afite ubugeni budasanzwe. Ibyo byatumye abwira Zabuna ati, imihango nirangira ntuzahite usubira iwanyu. Nzakujyana ibwami dusangire tuganire birambuye, umbwireho iyo mpano ihambaye icyo wayikoye. Zabuna yiberaga mu cyaro, aza kumugeza akamara umwanya atekereza, n'ahantu hakomeye cyane yigeze ajya, yaratumiriwe ibwami. Umwami akigera mu rugo yabwiye umwamikazi n'umukobwa Tamarisi ko yatunguwe n'uwo musore. Yababwiye ko ari we wa mbere ku isi uzi kwandika no gushushanya. Tamarisi yagize amatsiko yifuza cyane kumubona. Uko umwami yamuvugaga, buri wese yahitaga yumva agatangaje. Siriyati ntacyapfaga kumwemeza, ariko Zabuna we yari yabikoze ku rwego rwo hejuru. Bamusabye ko yazamubereka, naho ati, nimuhumure, nzamuzana hano natwe twandikira amagambo ku ngoro.
Noneho Tamarisi yishimye kurushaho kuko amatsiko yari kuzashira. Ku munsi wa kane uhereye icyo gihe abaturage baje mu rusengero babonye amagambo yari yaranditse, ibishushanyo yari yarashushanyije bibakora ku mutima. Abenshi barize bakiyasoma. Umutambyi n'umwami bagiye imbere basaba rubanda gusubiramo amagambo yari yanditse ku gikuta cy'imbere aho bose babashaga kureba. Basomeye hamwe bati, arukamo Mana y'ikirenga mu bwenge no mu rukundo, wagaragaje imbabazi zawe igihe isi yari yacitse intege, abantu bawe twahanganye n'inzara, imitima yacu ibura icyizere, ariko waratwiyeretse ugusha imvura idasanzwe nk'izindi, uzana imvura y'umugisha itanga ubuzima. Amazi yaraje ajya mu mirima yacu, wameze ibiti n'ibyatsi, umurima wacu wari warumye uratoha, amapfu yasimbuza uburumbuke. Imirimo yacu ntiyari ifite ikivuze mu gihe cy'ibyorezo, ariko waraturinze warukama, utuzanira amahoro, abakuru n'abana basubirana ibyishimo, imitima iraruhuka. Tuguhaye icyubahiro Rukama, tuguhaye icyubahiro Rukama, ukomeze uwo murinzi wacu, wowe ukiza utica, utuzanira icyizere ugahumuriza imitima yacu. Nk'uko imvura yagize icyo ikora ku mirima yacu, niko imbabazi zawe zizabana natwe iteka ryose. Nta yindi Mana ikuruta, nazo aho ziri zirakunamiye, kuko wakoze byazinaniye. Arukama niwe tuzambaza ubuziraherezo, guhera ku mwami kugera kuri rubanda rugufi. Amagambo yari menshi cyane, bamaze umwanya munini bayasoma, nyuma batamba ibitambo. Umukobwa w'umwami Tamarisi umutima waradishye umuhatiriza kubona Zabuna. Kubera ko ayo magambo yaragenewe guhesha Imana icyubahiro kuruta undi muntu uwo ari we wese, Zabuna ntibari kumwerekana ngo bavuge ko ari we wayanditse, ndetse yari mu cyumba cyihariye cyo mu rusengero, we ntiyari kumwe n'abandi. Tamarisi yari afite amatsiko menshi yo kubona uwo musore udasanzwe. Icyizere icyo ari cyose ko azamubona, akagira n'umwanya wo kuganira nawe, akamubaza aho yavanye ubwo buhanga bwo kwandika amagambo yashimisha Imana ubwayo, uretse ko amasaha yabonaga ari gutinda. Uwo munsi batambye ibitambo imbere y'urusengero, hanyuma barataha. Umwe muri bo yasigaye, abaturage babanza kuhashira. Bamaze kugenda, hasigara Zabuna n'abatambyi. Umwami yifuzaga gutahana nawe akajya kumwereka umuryango we. Yaragiye kumutwara ku ngoro bakajya gusangira, akamuha akazi ko gushushanya ku nkuta zaho. Mbere yo kumutwara abajije umutambyi umubare w'amafaranga yamwishyuye. Umutambyi ati, ubwanjye sinari gufata umwanzuro ntakubajije. Ese umusore nk'uyu akwiriye ikihe gihembo? Ese yahabwa amafaranga gusa? Umwami ati, ntubitindeho, n'ubundi ntagiye guhita ataha, nazi ibwami nijya kumusezera nzaza tuganire ku cyo kumuhemba. Mu kanya gato umwami Siriyati yahageze ari kumwe na Zabuna. We yagiye kubwira abaja babategurira ameza bihuse. Zabuna we babanza kumujyana ku ruhande, bamuha amazi yo gukaraba, bamwambika umwambaro mwiza cyane, bamuyobora bamujyana ku meza y'umwami. Yinjiye asa neza cyane, abanza guhuza amaso na Tamarisi. Tamarisi wari ufite amaso yererana yabonye Zabuna umutima we urasimbuka. Yari umusore mwiza cyane kurusha abandi bose yari yarabonye aha ibwami. Ni nk'uko bigenda ku muntu ubonye icyamamare gikomeye kandi afana, ahubwo we yumvaga ari gutinda kumusohoza. Umwami yarongera ahaguruka ajya ku ruhande aramusohoza, umwami kaza akurikiraho, abandi nabo bakurikiraho. Tamarisi ni umukobwa wenyine umwami yari yarabyaye, abandi ari abahungu. Zabuna nawe yarekuruwe n'ubwiza bwe, cyakora umutima uhita umubwiza ukuri ko adakwiriye gutinda ku bwiza bw'igikomangomakazi. Mu gusuhuzanya umutima nawe waramusimbutse agiramo ubwoba, kandi ubwo mu gihe abandi bamuhaga ibiganza, Tamarisi we yaramuhobeye yanitse umutima. Yararuhutse umutwaro w'umutsiko yaramufitiye, yikora induhu uko yaramwiyumvisemo ako kanya akimubona. Baricaye batangira kuganira, umwami amubaza ubuzima yakuriyemo n'uko yatangiye gushushanya. Nawe ati, nakuriye mu cyaro, ngakunda kujya ku mugezi nkamara umwanya munini njyenyine. Kubera kubaho nk'uri njyenyine, nishimira kuba ndi kumwe n'abandi bantu benshi tuganira ibintu bidafite intego, irungu ryageraga rikanyica aho gusanga abantu nkirangaza. Nafataga ibuye ngashushanya ibindi mu mutwe, mpereye ku ndogobe, ku ntama no ku ihene. Iyo nabaga ntabireba, ndashushanyaga inyoni, ibisiga cyangwa isazi, kuko aribyo nabonaga hafi mu buryo bworoshye. Aho mari kumenya gusoma no kwandika, ndashushanyaga ikintu ngashyiraho amazina. Nabishushanyaga ku itaka, abantu baza bakabinyuraho bigasibama. Umunsi umwe hari umugabo wanyuze hari ku ndogobe agenda gahoro cyane. Naramubwiye ngize amatsiko kugushushanya wowe n'indogobe yawe kuko uri kugenda nk'utabishaka. Yarambwiye ati, nta kinyirukansa, nagendaga nirebera imisozi kuko maze igihe mu nzu y'imbohe. Ngaho nshushanya nze ndebe. Aho ndangirije kumushushanya yarabibonye arasakuza cyane, ati, ibi bintu urabishushanya ahantu bitazasibama. Iyo mbimenya simba nemeye kubishyira ku itaka, wakaba yabishyize ku gikuta cy'inzu yanjye. Twajyanye iwe, mushushanya inyuma ku gikuta cy'inzu ye yicaye ku ndogobe. Abantu benshi bamusuraga babonye iki gishushanyo, ntibizera ko ari umwana w'umuntu wabikoze. Batangiye kuntumaho bakampa ibyo kurya cyangwa udufaranga duke, kuko ubukene nabwo bwari bumeze nabi mu rugo. Ibyo bashaka byose nkabibashushanyiriza. Guhera uwo munsi natangiye gushushanya abantu ku bikuta by'inzu zabo. Sinzi uko byaje kumenyekana, nisanga umutambyi mukuru wa Rukama aje kuntwara. Nta shuri nabyizemo, nuko biba bindimo gusa. Umwami yarishimye cyane aramubwira ati, twarwanye intambara turayitsinda, ugomba kunshushanya nyoboye urugamba. Abandi basirikare b'ingenzi zabazana udushushanyo amasuri yareba, maze ukora ibishushanyo byiza nk'ibyo yashyize ku rusengero. Abandi basirikare benshi uzagaragaza uzabavane mu mutwe.
nawe ati ako ni akazi kanjye. Umwami ati ndabikunze, inyuma uzandikaho amagambo meza y'ubutwari, inkuta zose uzazandikaho amagambo ansingiza ku buryo atazigera asibama, n'abandi bami bazaza nyuma bazajya bayasoma bayanyibukireho. Yasangiye nabo yishimye nabo banezerewe. Umwami ariko akomeza no kumubwira ibindi bintu ari kuzashushanya. Uwo mwanya bamuteguriye icyumba cyari ari kujya araramo ibwami mu gihe ari kubashushanya. Umwami yategetse abantu be ko bakora irangi ririmo amavuta ku buryo ntawe ari kuzabasha gusiba ibyo ari kuzashushanya cyangwa se ngo agire imvura igwa ibisibe. Ibyo babikoze bihuta cyane. Akigera mu cyumba cye, Tamarisi yahise ajya kumureba. Zabona akimubona agize ubwoba. Tamarisi yabonye ko yikanze, aramwegera amubwira ati wigira ubwoba, ntacyo nje kukugira, ahubwo ndagira ngo ubinyemerere uzanyigishe gushushanya no kwandika ku nkuta. Zabona ati icyo usabye ni itegeko. Tamarisi yaramwenyuye ati none se uzanyigisha ute? Ese byatwara igihe kingana iki kugira ngo nanjye mbe nzi gushushanya nkawe? Ubundi se ko ntigeze mbigerageza nzigera mbimenya? Zabona yaramubwiye ati imyaka waba ufite yose, niyo waba utarigeze gushushanya na mbere hose, nabikwigisha ukamenya gushyira isura y'umuntu ku rukuta. Ugomba kubanza kumenya imiterere y'umuntu cyangwa ikintu ushaka gushushanya, ugafata ibipimo nyabyo, imiterere y'amazuru n'iminwa n'amaso, umuzenguruko w'amatwi n'ibindi by'ibanze, hanyuma nkakwereka uko ibyo byose bishyirwa ku rukuta rutaruma. Tamarisi yisetse ati ngaho mbwira, ubwo se ndatangira nte? Nawe ati nukubanza guca uturongo tworoheje, mbese ukagenda usharuraho igishushanyo kitari buze kurenga, ukamenya gukoresha amabara ataruma kugira ngo bifate ku gikuta. Wowe nubishaka uzamenye gushushanya rwose amasura meza mu mezi make. Icyakora sinakwizeza ko uzabimenya nk'uko mbizi, kuko maze igihe mbizi, ntabwo wabimenya mu gihe gitoya ngo nurangiza ngo ugere ku rwego rwanjye, kandi byanga bikunda ntabwo uzabyiga mu gihe gito. Niba koko ari uko kwigisha, byazafata mu myaka 2 cyangwa 3 ugahinduka umuhanga mu gushushanya mu buryo bwuzuye, kabone niyo waba warakoze udafite ubumenyi bw'ibanze kuri ibyo bintu. Ibyo byaterwa n'umwete wabishyiramo nuko twajya tubikora kenshi. Gusa iyo myaka ni myinshi ku muntu ubifitiye ishyaka, yajya no munsi cyane rwose, bikaba byafata amezi runaka. Ndabizi bikomangoma akazi muba mwarigishijwe ibintu byinshi cyane, mufite ubwonko bufata vuba. Mu gihe nzajya mba nshushanya, ujye unyitegereza urebe ibyo nzajya ntegeka abayede banjye, uko nzajya ntangira, uko nzajya mbikomeza kugeza birangiye. Aho ufite ikibazo mbaze, nubishaka uzajya umfasha nawe wenda usige irangi. Zabuna yarishimye cyane arabaza ati none se nibyo gusa uzi gukora? Nawe ati bitari byo gushyira igishushanyo ku gikuta, uwamibumba nakora ikibumbano gifite ubwiza nk'ubwawe, uretse ko we nakumumba muri zahabu nziza cyane kandi itunganyijwe kugira ngo binganye agaciro n'ubwiza bwawe buhebuje, no kuba umukobwa umwe rukombe w'umwami. Nagukorera ikibumbano kitazigera gisaza, nkagishyiraho imitako nk'iyo wambara mu mutwe bakujyanye mu birori bikomeye. Tamarisi yaratwawe, yifuza ko yakomeza kumutakagiza avuga ubwiza bwe, avuga ku gishushanyo yari kumukorera. Yishimye cyane yahise amuhobera ati reka njye kubibwira data ko uzabinkorera, musabe ko bategura zahabu zo kubikoramo. Zabuna ati wazaba ubimubwira kuko mfite igihe kinini ndi hano, ibyo yambwiye nzashushanya ni byinshi, rero kubona igihe cyo kukwigisha cyihariye biragoye ngitangira. Tamarisi yaramubajije ati mu gihe wumva unaniwe ukora iki? Nawe ati njya ku mugezi utemba nkitegereza amazi. Undi ati hano se nujya unanira uzajya ukora iki? Umusore aramusubije ati simbizi, nzagendera ku mategeko y'umwami. Umukobwa ati nzajya nkujyana ku rusengero rw'Imana y'inyanja kuko rwubatse iruhande rwayo, bizajya bigufasha gutoza. Nawe ati ndabyishimiye, bizajya bituma nunguka ibitekerezo bishya. Nyuma yo kuganira, Tamarisi yamusezeye aramubwira ati reka ngende ngureke uruhuke, ndararambwiye data ko nta hantu uzajya gushushanya utanjyanye kuko ugiye kujya ubinyigisha. Zabona yasigaye ameze nk'uhungabanye kuko aribwo yarabashije kwitegereza neza ubwiza bwa Tamarisi. Yari mwiza cyane bidasanzwe, niyumvishaga ko ariwe bari kumwe mu cyumba yayagaye. Kubera amagambo yari yavuze, yatangiye kwishinja amakosa atekereza ko wenda hari ayo yavuze akamurakaza. Nyamara ntibyari byo, ahubwo yari yamushimishije. Kubaho ngaho ibwami ahorana nawe yumvaga bizaba ari umugisha udasanzwe. Tamarisi yahise ajya kubwira umwami icyifuzo cye. Umwami arabishima ati uramutse ubimenye byaba byiza cyane. Tamarisi ati ntazi gushushanya gusa, azi no kuba yakora ikibumbano gisa nka nyiracyo. Ababumbye Imana dusenga ntibazi kubumba ikibumbano cy'umuntu ngo gise nkawe wa nyawe. Nibyo babumbye babikuye mu mutwe, kandi urabibona ko na ziriya mana nubwo zijya gusa n'abantu zidafite ishusho isobanutse, umwami aterekeraho imana zireke ntugwire kuzivuga nabi. Abazikoze nabo n'abahanga kandi baragororewe, uko bazikoze niko imana zigomba kumera, si ngombwa ngo zigire isura nk'iy'umuntu. Tamarisi ati Zabona we yabumba ishusho y'umuntu bitari byo kwishushanya gusa, yanyemereye ko azabumba ikibumbano cyanjye muri zahabu. Umwami ati ibyo nabyo niba bize bikaba ari ukuri, azabanze gukora icyo cyawe. Ibyo muzakenera byose nzabibaha, nimbona ari cyiza nanjye zankorera ikibumbano. Ku munsi ukurikira Zabona yabyutse ajya aho yari gushushanya. Yasanze abayede 2 bari kumwe na Tamarisi. Yatunguwe no kubona Tamarisi yahazindukiye bene ako kageni akanahamutanga.
Kuri uwo munsi wa mbere umwami yazanye abasirikare b'ingenzi 5 bari guhera ashushanya abasore yabo ku bikuta, akabagaragaza bari kumwe nawe batsinda abanzi babo mu ntambara, abandi akabikurira mu mutwe akashushanya uko abatekereza. Uwo munsi yaraye abikoze. Mu gitondo nabwo yaraje arashushanya. Ku munsi ukurikira bibuko, kandi Tamarisi yabaga haramwitegereza kuko habaga hari abayedi, abandi bantu b'ibwami bakaza gushungera, baganiraga ibiganiro bisanzwe. Ku munsi wa gatanu umusore yasabye akaruhuko. Tamarisi yamujyanye ku nyanja hafi y'urusengero rw'Imana yayo ngo ajye kuharuhukira. Bagiye kwicara ku nkengero zayo. Tamarisi ati numvaga ndi nko muri gereza kubera ko hari ibyo ntabashaka kukuvugisha, hari abayede n'abandi bantu. Wamwinyuraga gusa ukamvugisha amagambo make. Zabona tunganya ngo tuganire. Tamarisi ati tugiye mu mucanga unyigisha gushushanya. Bagiye atangira kumwigisha gushushanya, yabikora nabi bagaseka, bagasiba bagakomeza. Bagiye no gusenga Imana y'inyanja barataha. Zabona ajya mu cyumba cye, Tamarisi na bibuko. Buri wese iryo joro yari atekereza kuri mugenzi we. Zabona yari yarota amaso ya Tamarisi yari meza, umutima ukongera ukamubwira ko bidakwiriye ko amukunda kandi ari umukobwa w'umwami. Tamarisi nawe yari yamurota uko amufataga ukuboko amwigisha gushushanya, udushushanyo tubi yabaga yashushanyije mbere, uko badusekaga bakadusiba bakongera gutangira utonde, byose byari bimugarukamo. Yumvaga ijoro riri gutinda gucya ngo bongere guhurira ku kindi gikuta yari agiye gushushanyaho ibigwi by'umwami n'amateka y'intambara yarwanye. Mu gitondo barahuye. Zabona aramuramutsa. Tamarisi ati ndabizi ko ugiye kuba uhoze utavuga, kuko iyo uri gushushanya ubishyiraho umutima wawe wose. Mbabarira uyu munsi saa 6 uze gusangira, ukomeza akazi kawe saa 8, utahe saa 11. Naho turabizi ibyo usaba biba ari itegeko. Ku saa 6 niko byagenze, basangiye ibyo kurya baganira. Umwami yaraho yibereye mu zindi nshingano, bamugezaho raporo gusa ko umusore ashushanya neza kurusha abapfu n'abazima. Basangiye baganira bisanzwe, ariko bahuza amaso bose bakagira isoni, Zabona bakagiramo n'ubwoba. Iminsi yakurikiyeho yashushanyije ahantu hose, amara iminsi myinshi ataruhuka. Yifuza gushimisha umwami akabikora mu gihe gito cyane. Tamarisi yashimishijwaga no kuba muri iruhande gusa, nta masomo yihariye amuha ngo ari kumwigisha gushushanya. Yifuzaga gushimisha umwami akabikora mu gihe gito cyane. Tamarisi yashimishijwaga no kuba muri iruhande gusa, nta masomo yihariye afata, kandi byitwaga ari kumwigisha gushushanya. We yabaga ari aho gusa amwirebera. Zabona yibwiraga ko wenda bari kwitegereza ukuntu ashushanya igishushanyo kuva gitangiye kugera kirangije, nyamara we yabaga arangaye mu bitekerezo, ategereje igihe azaruhukira bakajyana ku nyanja. Umukobwa yaratangiye kumukunda birenze urugero. Ku munsi wo kuruhuka yajyanye nawe ku rusengero. Tamarisi yamusabye ko bajya gusenga mbere yo kujya ku nyanja. Binjiye mu rusengero, umutambyi abaha rugari. Aho gusenga, Tamarisi yatangiye kumubwira ko amukumbura kandi amureba. Zabona yarabisetse, aramubaza ati bishoboka bite ko wakumbura umuntu umuhorana? Ntumukumbura ari uko mutandukanye, ahubwo ukamukumbura muri kumwe. Tamarisi yamurebye mu maso umwanya munini, amufata ku kananwa amusoma ku munwa. Zabona yahiye ubwoba kuko yari igikomangomakazi. Ikindi bakaba bari mu rusengero. Ni nabwo bwa mbere arasomanye n'umuntu, noneho umukobwa mwiza nawe yiyumvagamo. Yaramubajije ati ukoze ibiki? Tamarisi yakomeje kumureba mu maso, agiye kongera kumusoma. Zabona aramwiyaka akajya hanze. Yaramukurikiye amufata ukuboko. Zabona aramubaza ati ibintu uri gukora urabizi ko byanyicisha? Tamarisi ati Zabona, guhisha uko nimva birandambiye. Ndagukunda kandi sinyabibwiye ngo bize. Zabona turabizi ko nemerewe gukundana n'umukobwa w'umwami. Ngenda aciriritse, umwami amenye n'ibyo wakoze yanyica. Naho umwami azabimenya, nawe atwika inzu ngahisha umwotsi. Urukundo ndi kugukunda ruri kunganza, byanga bikunda azarumbonamo. Ubwanjye nzabimwibwira ko nagukunze mbere yuko abibona. Zabona ati ngiye guhunga njye kure cyane, sinshaka gupfa. Tamarisi ati none se nkora iki? Ko urukundo ngukunda ntarusubiza inyuma. Nawe ati Tamarisi, dore turi ku nyanja, niba unkunda koko reka mfate ubwato mungere kure, uzansangayo. Kuko ntibyashoboka ko tubana ndi muri ubu bwami. Njye sinari kukubwira ko nagukunze kandi uri igikomangomakazi. Nanjye ndagukunda, yewe ndakwishimira kugusoma mu buryo bwimbitse, ariko sinibagiwe uwo ndi we, nta na kimwe nemerewe muri ibyo. Yamanutse yerekeza ku nyanja. Tamarisi aramubwira ati nta mugabo uhunga ikibazo, ahubwo aragikemura. Nubwo utarangije gushushanya uzaba witeranyije na data, azaguhiga azakubona, kandi nanjye zamufasha kuguhiga kuko uzaba uhunze urukundo rwanjye. Sinzi uko nazabona nishimye nakubona iruhande rwanjye. Zabona ati none dukora iki? Tamarisi ati wambwiye ko nkunda, none wowe ntiwarwanira urukundo rwawe? Naho ati duhunge nyine tujye kure cyane nibwo tuzabasha gukundana mu mahoro. Umukobwa ati guhunga si igisubizo, data nijye mukobwa wenyine agira, ntiyakwemera ko nturongera, kandi nanjye sinshaka guhunga ababyeyi banjye, ndabakunda. Zabona ati none ushaka iki? Umukobwa ati reka dukundane mu ibanga kugeza igihe uzaba umaze gushushanya ibyo usabwa. Icyo gihe kizagera twaramaze gufata umwanzuro ukwiriye. Zabona amurebye mu maso ati bibuke ushaka, birashoboka ko uzaba uwa mbere n'uwa nyuma nkunze, kuko kugukunda no kwijyana mu mva birashoboka ko ndi kwerekeza aho urupfu ruri. Ubu ngubu rurantegereje kubera kugukunda. Tamarisi aramubwira ati ibagirwa ibibaye nonaha, tugende ujye kunyigisha gushushanya ku mucanga. Bagiye aho kumwigisha bakinira mu mazi bayaterana mu maso.
Basubiye ku ngoro, amujyana ku gikuta bashoboraga kwitorezaho ngo arebe ko yabasha kugerageza agashushanya ku gikuta, akamwereka ko hari ibyo azi gushushanya. Bakoresheje ingwa zoroshye gusiba kuko ibyo ari gushushanya bitari kuba ari byiza cyane. Uwo munsi Tamarisi yaramubwiye ati nshaka kuza kwandika amagambo meza mu cyumba cyanjye kandi nifuza kuza no kunshushanya. Zabuna yari afite ubwoba bwinshi cyane, icyakora yemera kujyana nawe mu cyumba kuko urwitwazo rwari ruhari. Akigeramo Tamarisi yaramubwiye ati shushanya wicaye hasi ku mucanga ku nkengero z'inyanja, nkwicaye iruhande, umutwe nawe uryamishije ku bibero byawe. Zabuna ati ariko sinagerageje kwishushanya ngo ndebe, ni ukuri nsabye ikintu gikomeye, none se naba nirebera he? Nawe ati ndakuzanira indorerwamo nini. Zabuna ati umuntu nabona iyo shusho azatekereza iki? Ese birakwiriye ko umunyabukorikori nkanjye akundana n'igikomangomakazi nkawe ku buryo bigaragaza bari ku nyanja bahuje urugwiro? Umukobwa yanze kubyumva ajya kuzana indorerwamo nini, Zabuna atangira gushushanya. Uko Tamarisi yabyifuzaga niko yabigenje, ahubwo abona abikoze neza kurushaho. Ikiniga cyaramwishe araturikararira kubera ibyishimo byari bimurenze, yisanze yamuhobeye. Zabuna ntiyiteye ku marangamutima ye, yaramubwiye ati wicaye hamwe sindasoza iki gishushanyo, hari ibiri kuburaho. Yakomeje akazi ke maze yandikaho amagambo y'ubusizi yatakaga umukobwa w'umwami. Yaranditse ati Tamarisi, kuri njye Zabuna uri umucyo mu mutima wanjye, amaso yawe amurika nk'inyenyeri zimurika mu mazi y'inyanja. Iyo nyarebyemo antera kwibaza uko byaba bisa ngahoranye iteka uri uwanjye. Iyo turi kumwe ku mazi umutima wanjye tuza kurusha inyanja. Uko inyanja iba nziza icanywemo n'imirasire y'izuba, mbigereranya n'ubwiza bwawe ishyize umutwe ku bibero byanjye. Mba numva isi yose nyifite mu biganza, kandi niyo tutari kumwe umutima wanjye uhora uri kumwe nawe kuko mba ngutekerezaho. Amagambo yanjye nkubwira ni nk'inyoni nayavuga akaguruka, icyakora mu mutima hagumamo. Ikindi inyandiko yanjye ni nka kashe ku mutima, aya magambo azahoraho. Tamarisi, wuzuye ubwiza n'ubwenge butangaje, nifuza ko buri munsi njye nawe twajya tuba turi kumwe tukazibanira mu rukundo rutagira iherezo. Tamarisi yasomaga buri jambo yandikaga, amarira amanuka ku matama. Uwo musore wamwerekaga atifuza kwitera ibibazo bakundana yari yanditse amagambo yaramuri ku mutima. Yarangije kuyandika ubwenge bubona kugaruka, asomye agira ubwoba kandi ari uyanditse ashaka kuyasiba. Yasibye ijambo rya mbere, Tamarisi ahita amukurura munaga hirya, aramubwira ati kuki utangiye gusiba amagambo meza wanditse? Umusore ati ntibyari bikwiriye ko nyandika. Tamarisi ati niba unyubaka nk'igikomangomakazi ongera wandike ijambo usibye. Umusore atitira yaraje araryandika. Tamarisi yaramubwiye ati amagambo wanditse naya ntabwo azigera asibama, mbabarira ntuyasibe kuko umvugiye ibyari ku mutima. Ese nawe urankunda cyane? Zabuna yarebye hasi aramubwira ati nimennye inda, sinari nkwiriye kubyandika. Undi atubyanditse ubishaka kuko aya magambo sinari nagusabye kuyandika, kandi wanditse byinshi biragaragara ko bitagutongoye. Nagusabye kwandika amagambo meza nibyo, ariko sinakubwiye ayo ariyo. Wikomeza kwihisha nawe urankunda. Zabuna ati mbimaranye igihe ndagukunda, ikibazo nuko bintera ubwoba. Tamarisi yaramubwiye ati ngaho genda, ejo uzashushanya hanyuma ubone gutangira kunkorera ikibumbano. Wihangayika, umuntu uzabibona azabifata nk'umutako. Ikindi kandi ntugire ubwoba kuko nawe nakwemerera kwinjira mu cyumba cyanjye nabishaka. Iryo joro Zabuna yarahangayitse cyane. Urukundo Tamarisi yamukundaga n'urwo yamwikundiraga rwari ruteye ubwoba. Yibazaga uko bizagenda umwami cyangwa umwamikazi nawe n'igishushanyo n'amagambo yari yanditse mu cyumba cy'umwana wabo bikarushaho kumutera ubwoba. Ikintu yapanze gukora ni kimwe, gutorongera akajya kure. Kugeza ubwo niba ari bakamuhembye haba ku rusengero cyangwa ibwami, yarazi neza ko bazamuhemba amafaranga menshi bagendeye ku mubare w'inyuguti no kuba ibishushanyo yari yarashushanyije. Gukora ikibumbano cy'umukobwa yari kubikorana ubuhanga, umwami yagishima nawe akamubumbira iki. Aho naho hari harimo amafaranga menshi, ayumvaga azamujyana kure cyane akajya kure y'umukobwa utazagaruka, aho kugira ngo urukundo rwabo ruzamutere kwicwa yari kwihungira. Ikibabaje kandi koko iyo byabagaho ko abakoze amahano yo gukundana bahanwa, uwakunze cyangwa agakundwa n'umwana w'umwami niwe wabigenderagamo. Umusore wakunze igikomangomakazi nubwo cyabaga cyamwikuruyeho niwe wahanwaga, kimwe nuko byari kugenda umuhungu w'umwami yakunze umukobwa utemewe. Uwo mukobwa niwe wabaga uri mu makosa. Amagara yaraterewe hejuru araye wenyine, yagombaga kuyasama agacikisha ubuzima bwe hakiri kare hataragira umuntu umenya ko akundana na Tamarisi. Mu gitondo yagiye mu kazi ashushanya ibishushanyo byari bisigaye. Aho arangirije kubishushanya umwami yaje kubigenzura byose. Ingoro yarizengurutse abyitegereza neza, ibyishimo biramurenga. Uko umusore yari yamushushanyije yaba aho yamugaragaje ari ku rugamba cyangwa ahandi hantu, haba aho yamugaragaje ari ku rugamba cyangwa ahandi hantu, yari we bya nyabyo, yewe asa n'ahaberaga urugamba. Umwami Ziriyati byaramurenze abura uko yifata, habura gato ngo amarira amanuke. Mu buzima bwe ntiyari yarigeze abona umusore nk'uwo wakora ibintu nk'ibyo, ngo ibyifuzo bye byari mu mutwe bikoramo ishusho igaragara. Ibishushanyo bashushanyaga ku bikuta byo hanze y'ingoro, ibyinshi muri byo byakorwaga mu ruhame abantu babireba kuko ari ahantu habaga abantu benshi.
ariko hari n'ahantu hatagerwaga na buri wese, nko mu byumba by'imbere by'ingoro, mu byumba by'inama no mu byumba by'abategetsi, aho Zabona yajyanaga na Tamarisi wamuhoraga iruhande hamwe n'abayede ndetse n'abasirikare babaga bibereyeho bacungira umutekano gusa. Aho naho umwami yagiye arumirwa cyane. Mu gihe yabaga ari gushushanya hanze, abaturage ntibahagararaga imbere ngo bamubuze gukora, ariko ntibabuzwaga kubona ibyo yabaga ari gukora mu gihe yabaga ari ku bikuta by'ingoro byo hanze. Ni niyo mpamvu Tamarisi yahoraga ukamwisanzuraho ngo agaragaze amarangamutima yari amufitiye, maze baba bari ahantu yihariye akayagaragariza rimwe. Impamvu umwami yagombaga kubigenzura byose nuko atabaga hari buri munsi. Siriyati ntiyicaraga aho Zabona yabaga ari gukora ngo amere nk'ukora igenzura rihoraho, ahubwo yazaga kudusura rimwe na rimwe akareba intambwe amaze kugeraho, ubundi akohereza intumwa ze zikaza kumuha raporo. Aho umwami amariye kubireba byose, yabonye ari igishushanyo kimwe cyaburaga. Nta hantu na hamwe rero umushushanyije ari kumwe n'umuryango we, by'umwihariko ari kumwe n'umwamikazi we yakundaga cyane. Kubera uburambe umusore yari amaze kugira, yabwiye umwami ko yabikora mu gihe gito. Ati ibyo nibyo nitoje kurusha ibindi. Umwami yasabye ko bategura ahantu yari kuba yicaye aho hanze, maze umusore kuko akamushushanya neza ari kumwe n'umwamikazi abitegereza. Aho arangirije kumushushanya, umwami yazanye n'abana be nabo bashushanya bari kumwe. Ibyo bishushanyo nibyo byari bikomeye cyane, kubera ko byari kuzatuma abazaza bamwibuka bakanibuka abagize umuryango we. Yabashushanyije amasaha menshi bahibereye, abikora yitonze kugira ngo bize kuba bifite ubwiza kurusha ibindi byose yari yarigeze gukora. Icyo gikuta yashushanyijeho umwami n'umwamikazi n'abana babo, kubera ubwiza bwacyo, umwami yategetse ko kizajya kirindwa n'abasirikare kugira ngo hatazagira n'umuntu cyangiza. Siriyati aramubwira ati ejo mu gitondo turi bwongere gusangirira ku meza. Igihe cyo gusangira cyarageze. Mu gihe basangiraga, umwami yakomeje kumubaza aho yakuye iyo mpano. Zabona amusubiramo inkuru zahashize. Umwami ati ziriya nkuru ndabyemera nizo warazimbwiye, niho byatangiriye, ariko si ho wabikuye? Nawe ati sinzi niba hari ahandi nabikuye, gusa ndabikunda cyane. Ubanza gukora ikintu umuntu akunze bimuhira, ibyo akoze akabikora neza. Siriyati yabajije umukobwa ati none se wamenye gushushanya? Nawe ati nagiye mureberaho akagira n'umwanya wahariwe wo kunyigisha. Icyakora kunyigisha nabifatiye umwanya uhagije, kuko yari afite inshingano zo kurangiza ibyo mwamusabye. Utwo namenye ni duke cyane. Umwami aseka cyane ati nshaka kubona akantu washushanyije. Tamarisi ati tujya ahantu hari itaka cyangwa hari umucanga urebe ibyo namenye, niho biba byoroshye kubisiba. Umwami ati nta kibazo, reka dusoze gusangira tugende unyereke icyo wize. Siriyati, Tamarisi na Zabona bagiye hanze ku itaka. Tamarisi abwira Zabona ati hagarara hamwe ngo ushushanye nkureba. Siriyati ahagaze ku ruhande areba uko umukobwa nawe yari agiye gushushanya. Yabanje kureba Zabona umwanya munini mu maso ngo amushushanye neza nka 100%. Umukobwa agerageje kumushushanya, ashushanya ikintu kitabaho. Umutwe wawugize nk'uwundi muntu, amatwi yagira nk'ay'inka, amazuru yagira nk'ay'urukwavu. Yari yamuhaye ubwanwa bumeze nk'ubw'ipusi, ari ikintu kidafite ishusho. Siriyati yarasetse ajya kugwa hasi, aramubwira ati komeza umushushanyo ugere ku mano. Yaramumanuye, igihimba n'amaguru agerageza kubikora nk'iby'abantu, icyakora ibirenge bigira binini cyane wagira ngo ni amajanja ya sakabaka. Igisekeje kurushaho n'amaboko yari yamuhaye. Yavuze ko arangije kumushushanya. Siriyati n'abasirikare bari bamuhagaze iruhande baraseka baratembagara. Zabona nawe kwifata biramunanira arakumbagara. Ubundi yabaga ari kumwe n'umwami yirindaga guseka agasohora ijwi akamwenyura gusa, ariko noneho yarasetse aratembagara. Umwami yaramubwiye ati uko biri kose hari ibyo wabashije kumenya, ubundi yakwigisha n'ibindi byari kuzaza, ubwo azafata igihe cyo kukwigisha nyuma. Yabajije Zabona ati nibyo koko wakora ikibumbano ukagikora neza cyane nk'uko wabashije kunshushanya ku gikuta? Nawe ati nabikora cyane, ndetse nanabyemeye Tamarisi, ariko sinifuza gukoresha ibumba ahubwo nakoresha zahabu. Umwami ati wabikora wenyine se cyangwa nzaguha abakunganira? Hari abanyabukorikori bakora ibibumbano by'Imana, icyo badashoboye no gukora isura ya nyayo y'umuntu. Ese mwakorana? Umusore aramubwiye ati mu gihe naba nkora icyo kugeragerezaho ngo nkwereke ko nshoboye, ni habakenewe abanyabukorikori benshi bo kumfasha. Ibikoresho n'abayede nibo baba bakenewe gusa. Munshakira ibumba risanzwe, nkora akabumbano gato cyane mu masaha 3. Nikaba gasa nkawe, biraguha ishusho y'uko ikibumbano kinini nagikora. Umwami ati ibyo biroroshye, ibumba nibarikuzanire, Tamarisi aguma ugikore ndebe. Yagiye mu mbuga yo mu ngoro, Tamarisi ahagarara hamwe, umusore akora akabumbano gato kagera mu mavi y'umuntu. Kumureba buri kanya ngo abone uko amushushanya, byazamura gutuntu mu mubiri wabo. Bari batwawe, uwo bafata nk'umwanya mwiza bari biboneye wo kuvugana badasohoye ijambo. Aha karangirije, umwami yaje kukareba, abona ari umukobwa we neza neza. Yaramubwiye ati nimba ushobora kubikora. Umukobwa wanjye niwe wasabye ko umukorera ikibumbano mbere. Ubu wavuga ibikenewe byose, iki kibumbano ukakibumba. Zabona yavuze ibikenewe, avuga n'abantu barakenewe kumufasha, atakenewe n'amatsinda y'abanyabukorikori b'abahanga, harimo abafata ingano, abashongesha ibyuma na zahabu, ndetse n'abazabaza amabuye, kuko akazi kose sinashobora kugakora ndi umuntu umwe. Mu gihe nzaba ngikora, Tamarisi azajya bahari kenshi kugira ngo ndebe isura ye neza, mfate ubugari bw'amaso, imiterere y'isura n'imisatsi. Icyakora si ngombwa ko azajya bahari buri gihe,
ahubwo nuko nifuza gukora ikibumbano kingana nawe 100% kuva ku mano kugera ku musatsi. Akantu ko kuvuga ngo wenda si ngombwa ko yaba hari buri gihe, Tamarisi ntiyakishimiye. Yamuciriye amarenga ngo avuge ko bizasaba ko aba hari buri gihe ngo babe bari kumwe. Zabona amenya icyo amubwiye adatenze, ati gusa byaba byiza abaye hari buri munsi. Umwami yaramubwiye ati ibyo ushaka byose urabyemerewe, kandi Tamarisi we ndabizi akeneye kureba uko bikorwa. Ikindi umwanya yamaze muri kumwe ushushanya niwo muremure, rero ntiyakwanga kuba hari mu gihe uzaba uri kumukorera ikibumbano cyiza. Aho hantu bari bagiye kukibumbira hari hafi y'ikibuga cyaberagamo imikino, hakundaga guteranira abantu benshi cyane. Mu minsi ine cyamaze cyubakwa, abatarakigiragamo uruhare ntibari bemerewe kuhagera. Nyuma y'iyo minsi gusa cyari kirangiye. Tamarisi yabonye ukuntu cyareshyaga nawe basi 100%, atiteye kuba bamureba agahobera Zabona amusoma ku munwa. Abasirikari babarindaga barebye hirya, ntibari bemerewe kureba igikomangomakazi gisumana n'umusore mu ruhame. Ikindi ntawe ari gutinyuka kujya kubibwira umwami ngo nuko bitari byemewe, kuko bagombaga no kubaha kandi bagatinya Tamarisi. Tamarisi yahise yiruka ajya kubibwira se umwami Siriyati, ati ngwino urebe. Umwami arahageze nawe arumirwa. Yarebye ikibumbano kiri kure, abanza kugira ngo n'umukobwa we byanyabyo uhahagaze, nubwo bari bari kumwe bari kuzana aho cyari cyubatse. Imyenda, ibikomo byo ku maboko, amaherena, imitako yambaraga ku musatsi, inkweto, byose byari bya Tamarisi. Umwami yarebye Zabona agiramo ubwoba, atangira gutekereza ko yaba atari umuntu. Kugira ngo abyemeze ko ari umuntu, yanze kujya kureba umutambyi ngo abanze kubaza Imana Rukama. Yagiye kumureba ku gicamunsi, umutambyi aramubwira ati reka tujyane njye kureba ibyo yashushanyije. Yaragiye abanza kureba ibishushanyo byose byaraha ibwami, areba akabumbano ka mbere ko mu ibumba yahereye agerageza, areba ikinini cyari cyagirijweho zahabu nawe biramurenga. Aravuga ati ndabona wagira ngo kiriya kibumbano ni impanga ya Tamarisi, basa nk'intobo cyangwa intoryi. Yasubiye mu rusengero ajya muri cya cyumba yicaragamo, akimura mu masaha 12. Yaryamye andi masaha 12 ategereje kurota ngo amenye niba uwo musore yari umuntu usanzwe. Ibyo yarose byaramushimishije cyane, yifuje kubibwira umwami ako kanya. Yagiye kumureba, bamara umwanya munini baganira. Umwami nawe yishimira ibyo umutambyi yaramubwiye. Yaramubwiye ati ubwo nari ndi gutekereza no mu gihe nari ndyamye, ndabonye ikintu kimwe kidahinduka, ni ikintu kimwe kisubiragamo. Uriya musore buriya buhanga afite si ubw'abana bavukana bisanzwe, ahubwo yabuhawe na Rukama kugira ngo azabashe gukora ibyo yakoze byose. Rukama aragukunda mwami, kuko watumye uriya musore avuka ku ngoma yawe ngo ibyo azagukorera ibisekuruza bizaza bizabibone. Si we w'umuhanga, ahubwo n'imbaraga za Rukama zimukoreramo ngo izina ryawe ritazibagirana. Umwami yumvise ari byo, nawe ati zitabaye imbaraga z'Imana koko ntiyashobora kubikora. Nanjye narabitekereje kuko afite ubuhanga ndengakamere burenze kamere ya muntu. Rukama arakarama. Erega niwe kuvugiyemo ngo ujye kumukora ku mugezi. Uriya musore rwose sinari muzi. Yaramubajije ati none tuzamuhemba iki? Ese nzamuha akarere akayobore cyangwa tuzamuha amafaranga angana na buri nyuguti na buri gishushanyo yashushanyije? Umutambyi ati nyagasani Siriyati, uyu musore akoreshwa n'Imana, icyo kumuhemba gikwiriye gutekerezwaho kabiri. Rukama akwiriye kubitangaho igitekerezo. Ndamara iminsi 4 ntarya nta nk'uwa mvugana nawe, igisubizo azampa nicyo nzaguha. Iyo umutambyi yabaga ari mu bihe byihariye, ategereje ko Rukama amurikira ubwenge bwe akabona umwanzuro ukwiriye, nta muntu wundi yabonanaga nawe, yewe n'abandi batambyi bungirije ntiyabonanaga nabo. Kubera ko atari kongera kuboneka vuba kandi akaba yari yageze aho ngaho ku ngoro, Siriyati yifuje ko umukobwa aza bakaganira akaba yamuha n'umugisha. Umwami ntiyarinze gutuma undi, yagiye kumwirebera. Yatekerezaga ko ari mu cyumba cye kuko akenshi muri ayo masaha yabaga yiryamiye. Yagiye kumureba mu cyumba cye. Akinjira yahise abona cya gishushanyo cye na Zabona bicaye ku nyanja. Yasomye amagambo yari yanditseho, umutima urakuka. Yatangiye gutekereza ibidahari, yumva ko hari ikintu kirenze ibyo cyaba cyarabaye kigatuma akora icyo gishushanyo akandikaho n'ayo magambo. Aragaye cyane kandi ahangayitse, yagiye kureba Zabona ngo amubaze uko yatinyutse akandika ayo magambo avuga kuri we no ku mukobwa we, avuga ko yifuza kuzabana nawe ubuziraherezo. Yifuzaga kumenya niba uwo mwanya wo kwicara ku nkengero z'inyanja Tamarisi akamushyira umutwe ku bibero warabayeho. Yari afite ibibazo byinshi cyane. Mu gihe yinjiraga mu cyumba cya Zabona ntiyabanje gukomanga. Yagiye asunika urugi, atungurwa no gusanga umukobwa wari hari bari kumwe. Noneho umujinya w'uburakari n'agahinda byamufatiye rimwe, yibaza icyo yari agiye gukorera Zabona, yumva nawe kidasanzwe. Yahise ategeka akaziriko akajugunywa mu nzu y'imbohe. Yagiye ahuzahuza ibintu ahera ku munsi wa mbere. Akimuzana mu rugo, Tamarisi yaramuhobeye. Kuri uwo munsi yanagiye kumureba mu cyumba yari yahawe. Icyo gihe yahise ajya kumusaba ko bajya baba bari kumwe akamwigisha gushushanya. Akazi kose Zabona yakoze ibwami Tamarisi bari bari kumwe, kandi bajyanaga ku nyanja agiye kuruhukirayo. Ibyo byose umwami yarabizi uretse ko atabitindagaho. Igishushanyo n'amagambo yo ku gikuta cyo mu cyumba cye byarabihamyaga. Ibirenze kuri ibyo yari abifatiye bari kumwe mu cyumba, kandi ubwoba yabasanganye bwatumye atekereza ko hari ibindi bintu bari barimo. Zabona akizirikwa bakajya kumujugunya mu nzu y'imbohe, Siriyati yazanye n'umukobwa we abwira umutambyi ibintu byose yakekaga. Umutambyi nawe yarahungabanye agiramo ubwoba. Yarabizi ko Siriyati yashoboraga gukora ikintu gikomeye cyane akaba yakwica Zabona.
byari bikwiriye. Icyakora nifuzaga ko yahanwa yishwe kuko ari umunyabwenge igihugu cyari gikeneye. Nk'umuntu wakoreraga Imana, umwami Siriyati yubahaga yamusabye ko yamuha umwanya akaba ari kumwe na Tamarisi bakiganirira. Umwami yarabyubashye abasigira umwanya wabonye najya ku ruhande. Umutambyi yasabye umukobwa kumubwiza ukuri ntagire ikintu na kimwe amuhisha. Tamarisi yahereye ku munsi wa mbere yumva ko hari umusore uzi gushushanya bibwiwe na se. Icyo gihe umutima waramusimbutse yifuza kumubona cyane. Umwami akivuga ko azamuzana ibwami nabwo umutima waramusimbutse. Ku munsi bajya mu rusengero akabona ibishushanyo bye nabwo umutima we warateye cyane arushaho kwifuza kumubona. Aho amuboneye yumvise ukundi kwifata imbere y'ababyeyi biramunanira ahita amuhobera. Yakomeje kumusobanurira ibintu byose byabaye hagati yabo, ahakana ibyo kuba bararyamanye. Yaramubwije ukuri usibye kumusoma gusa nta kindi bari barakoze, ndetse yamubwiye ko ari we wabihatiraga Zabona, ibyatumye ahubwo atekereza no gutoroka, akamusezeranya ko bazakundana mu ibanga mu gihe bari kuba bataramenya icyo gukora. Umutambyi yaramubajije ati, ese urabizi ko wowe wagenewe kuzakomeza ubwami ukabana n'undi mwami wo mu bundi bwami bukomeye? Umukobwa ati, ndabizi, icyakora kugera ubu data ntarambwira uwo mwami uwo ari we. Zabona nifuza ko yambera umwami mu mutima wanjye, kandi yamaze kuba we naramwimitse. Sinifuza kuzabana n'uwo mwami w'abaturage, mu mutima wanjye no mu marangamutima yanjye ari umwanzi duhanganye. Umutambyi yamusabye kuguma ahari, aramubwira ati, reka njye kureba igisongo bari bukoreshe mu kwica Zabona kuko nta kindi akwiriye. Tamarisi yaguye hasi, ntiyumvishaga ko Zabona bahita banzura kumwica. Umutambyi yagarutse inyuma aramuhagurutsa, yagariwe ubwenge, aramubwira ati, Zabona aricwa, nadaterwa igisongo aratambirwa Imana, kuko yandikiye amagambo meza ikishima cyane igakomeza guha ubwami bwacu umugisha, amaraso yakwiriye kumenwa ku gicaniro cyayo, icyo dutambaho ibindi bitambo. Yarongera aramubwira ati, sigara uhagaze hano ureke kwigusha hasi, njye kuvugana n'umwami. Yahise agenda ajya aho bari bafungiye Zabona, nawe amubaza uko ibintu byose byagenze. Zabona nta kumubeshya, yamubwiye ko akinjira ibwami bagahuza amaso umutima wamusimbutse. Umutima wongeye kumusimbuka, Tamarisi amusanga mu cyumba akamubwira ko bazajya baba bari kumwe. Igihe bajyana ku rusengero rw'Imana y'inyanja akamusoma, umutima wenze kumuvamo. Yateganyaga ko nabona amafaranga azahunga kugira ngo atazagira umenya ko bakundana, bikaba byatuma yicwa. Umutambyi yaramubwiye ati, kwicwa byo ntaho ukibihungiye, ndetse urajombwa igisongo gihinguranya ubwonko utambirwa rukama. Zabona yagize agahinda aramubaza ati, ese nyagasani ntiwansabira imbabazi, njye ubwanjye nakwemera kumujya kure? Umutambyi ati, wakwemera kumujya kure nibyo kuko waburi gukiza amagara yawe, icyakora ibyo wakoze birahagije ngo wicwe. Ikibabaje nuko ari njye wakwizaniye, urupfu rwawe ruzambabaza cyane nubwo rukwiriye. Ubu nari ngiye kumara iminsi ine ntarya ntanywa kugira ngo mvugane na Rukama ambwira igihembo kigukwiriye, kuko ufite ubwenge butangaje ukaba warakoze iby'isi yose itigeze ikora. None ngiye kuyimara nyibaza igihano ukwiriye, niba ari ukwicwa nibyo bizakorwa. Muri iyo minsi umwami yari asanzwe ategereje igisubizo Rukama azamuha ngo abone undi mwami azashyingira umukobwa we. Umukobwa yari kuzashakana na bamwe mu bami bakomeye kugira ngo habeho ubufatanye buhamye. Abakobwa b'abami bakoreshwaga mu gukomeza ubwami. Umutambyi yabwiye Zabona ati, uwo bamaze gutuma aca inyuma uwo mwami azashyingiranwa nawe wemera ko musomana? Ubusanzwe ubwo bwami bwa Siriyati n'ubwami bwari bubukikije bwari bufite umuco w'uko abami bagira abagore benshi. Mu gihe umwami yabaga ari inshuti y'undi barashyingiranaga, ariko umukobwa w'umwami akabana gusa n'umuhungu uzaba umwami. Iyo umwami yabaga yaramaze guhitiramo umuhungu we ndashaka, cyangwa se umwami akaba afite abakobwa benshi nta muhungu yabyaye, icyo gihe umwami nyirizina yabanaga n'uwo mukobwa. Umukobwa umwe yabanaga n'umuhungu we, abandi bakobwa bakaba babana n'uwo mwami. Bivuze ngo umwami ufite abandi bagore yari gufata Tamarisi akamwongera mu bagore be. Ibyo byari gutuma Siriyati nawe barushaho kubahana, kuko umwami yari kuba amufitiye umukobwa kandi nawe akamwubaha nka sebukwe. Iyo bitaba Tamarisi akagira amahirwe, wenda umwami yari kuzamubonera umusore utarashaka uzaba umwami akaba ari we babana. Ariko mu gihe byari kuba byanze, yari kumushyingira ku wundi mwami ufite abagore nubwo ari kuba ashaje bingana iki. Umutambyi yakomeje kumubwira ati, waciye inyuma abami. Ibyo byo gusomana byagenewe abo kubana, si iby'abantu bose, kandi ntabwo bikwiriye kuba hagati y'umunyabukorikori n'umwana w'umwami. Ukwiriye kwicwa, nta kindi gihano wahabwa kitari cyo. Icyakora kuko ubwenge ufite ari ubwa Nyagasani Rukama ukaba ari we wabuguhaye, ndatekereza ko akwiriye kubusubirana. Niyo mpamvu tuzagutamba mu gitambo gikongorwa n'umuriro, amaraso yawe n'umubiri wawe byose akabyisubiza. Ubwenge bwawe buzimukira mu wundi muntu ashaka, nubwo bwose kumumenya bizasaba imyaka myinshi. Icyo nakubwira ni uko atari njye ufata umwanzuro, Rukama niwe uzampa igisubizo gikwiriye. Natambonekera mu nzozi ngambwira ibindi, uko mbikubwiye niko bizagenda. Umutambyi yagiye kureba umwami Siriyati, aramubwira ati, Rukama akeneye kwisubiza amaraso n'ubwenge bya Zabona. Ndatekereza ko Zabona akwiriye gutambirwa Rukama igitambo gikongorwa n'umuriro, abantu bose babireba na Tamarisi abireba. Nibwo Tamarisi azababarirwa icyaha yakoze cyo guca inyuma umwami yari kuzashyingirwa. Umwami yaratekereje amaze ati, ese nimwica nibyo uzakora ikibumbano cyanjye n'umwamikazi? Yakoze icyo umukobwa wanjye ndagishima, none nanjye nifuza ko yakora icyanjye. Ese koko birakwiriye ko mwica?
babiganiriyeho bemeranya ikintu gikomeye. Umutambyi yaramubwiye ati iya minsi nari kumara ntekereza ku cyazahembwa ntegereje ko Rukama ansubiza, nzabimara ntekereza ku gihano kimukwiriye. Yagiye muri iyo minsi ine yo gutekereza, asiga abwiye umwami ko bazongera guhura ku rusengero aho bazatambira igitambo, byaba ngombwa bakahatwikira uwo muhungu. Mu gihe Zabona yari afunzwe, Tamarisi nawe yari afunzwe, ariko byari bitandukanye kuko Zabona atahabwaga ibyo kurya kabiri ku munsi cyangwa ngo aryame ahantu heza. Tamarisi we cyatari yemerewe no gusohoka mu cyumba cye gusa, ibindi byose yakiniraga yarabihabwaga nk'ibisanzwe. Agenda kari kose ku mpande zombi. Zabona yicuza icyatumye yemera gushushanya mu cyumba cye n'icyatumye adahita ahunga akibona ko umukobwa amukunda, atangiye no kujya amusomera imbere y'abasirikare bamurindaga nta soni. Yaratekerezaga ati nakabaye narahunze kare kuko nari mbizi ko nta kindi nakorerwa mu gihe byaba bimenyekanye. Tamarisi nawe umutima wari uri gutera cyane, ahangayitse bidasanzwe. Niwe wari warakunze Zabona, ibyabaye byose niwe wari waramushoyemo. Ntacyo yari gukora ngo amutabare mu gihe nawe yari gukubitwa inkoni 12 zibabaza cyane kugira ngo abone kubabarirwa. Ikintu bose bahurizagaho cyari kimwe, nubwo Zabona yaragiye kwicwa, we na Tamarisi bari baragiranye ibihe byiza nibora. Zabona atangiye kugenda yiremamo agatima, akavuga ati nubwo nzapfa nzaba mpfuye nzi ko gukundana n'umukobwa mwiza nawe gukunda bimera. Nta kindi cyatanga ibyishimo nkabyo, nzaba nziza ikintu kizima aho kuzira kwiba cyangwa gusuzugura. Tamarisi nawe mu mutima yaribwiraga ati nubwo agiye kwicwa yatumye nishimira kubaho, nasobanukiye ibyishimo biba mu kumarana igihe n'umuntu ukunda nawe agukunda by'ukuri. Ku munsi wa 4 harageze, nibwo umutambyi ari kurangiza iminsi natarya atanywa, amara amasaha 12 yo gutekereza yicaye hamwe n'ari 12 ko baryamye mu buriri. Nyuma y'iyo minsi yarangiye ari n'umugoroba, yarariye aranywa araryama araruhuka. Kuri uwo munsi abantu bahamagariwe kuza ku rusengero mu gitondo cyaho. Nta wabwiye icyo ahamagariwe, bari kubimenya bahageze. Umwami nubwo yari afite amatsiko, yari azi ko Zabona agiye kwicwa. Tamarisi yatekerezaga ko Zabona agiye kwicwa. Zabona nawe yamaze kubyishyiramo avuga ati uko bigenda kose ngiye kwicirwa imbere y'abaturage. Kuri uwo munsi nyirizina nta muntu wagombaga gukora undi murimo uretse kuza ku rusengero. Umwami n'umuryango we bagiye bari mu igare rimwe bari kumwe na Tamarisi. Abasirikare bo bari bashoreye irindi gare ryari ritwaye Zabona. Bageze ku rusengero, umwami n'abasirikare bari bafite Zabona bajya imbere. Umutambyi yashyize inkwi ku gicaniro, hanyuma asaba Zabona gukurwa mu igare. Umwami yibwiraga ko agiye gusaba kumuhambira cyane, bakamushyira kuri izo nkwi bakamutwika, nyamara umutambyi ntiyabivuze. Abaturage bari aho ntibari bazi icyatumye bahaza. Tamarisi we kwifata byari byamunaniye, amarira akomeje gutemba ku matama ye. Umutambyi yavuze mu ijwi riranguriye ati Tamarisi na Zabona nibaze bahagarare iruhande rw'iki gicaniro. Bose bagize ubwoba bwinshi, batekereje ko bagiye kubatambira rimwe. Baragiye bahagarara imbere y'umwami na rubanda n'imbere y'icyo gicaniro, maze umutambyi avuga amagambo atangaje. Yasabye ko bamuhereza inkota ityaye cyane. Umwami yatekerezaga ko ari kwicisha Zabona. Tamarisi yabonye iyo nkota bari bazanye, amarira amanuka ku matama. Rubanda baraho nabo batangira kurira bazamurijwe kuko batangiye gukeka ko Zabona yaba agiye kwicwa. Baramukundaga, yari yarabashushanyirije mu rusengero rwarabaye rwiza. Nta kindi nabo batekereje usibye kuko yarakundanye n'umukobwa w'umwami kandi bitemewe, cyangwa bakaba barakoranye andi mahano. Abasirikari babirayemo babuza gukomeza kurira ku rusengero, bababwira bati Rukama ntakeneye ko murira nk'aho mutishimiye ibyo agiye gukora, mukomeje kurira byatuma twambura imigisha. Abasirikare barabivuze, rubanda ntibarekeraho kurira. Umwami bari bubyivugira mu ijwi riranguruye, anabakangera ababwiye ati hano turi no ku rusengero rw'Imana Rukama, nta n'umwe ukwiriye kurira kandi Rukama atarenganye. Umwanzuro yafashe yawubwiye umutambyi wenyine. Ese muri kurizwa n'ibyishimo? Igisubizo ni oya. None kuki mubabazwa n'ibyo Rukama yanzuye? Ese mwibagiye uko yadutabaye akadukiza inkota z'abanzi? Mwibagiye uko yadutabaye akaduha imvura? None se yakoze nabi ku buryo ku munsi wo kumutura igitambo mukwiriye kurira bene aka kageni? Nabo bari basanzwe bizera imana zabo zitandukanye, byagera kuri Rukama bikaba akarusho. Bari bazi ibintu bavuga ko iyo Imana yabakoreye, byatumye batuza, baririra imbere mu mutima, ntibakomeza kubigaragaza inyuma. Umutambyi agifata inkota yacanye akariro gake. Mu gihe umuriro wakaga, yafashe inkota aza guhagarara imbere ya Tamarisi, amukata ku kuboko, amaraso aravirirana. Umwami yubahaga uwo mutambyi kubi kuko yakoreraga Imana bitaga ko ikomeye. Yakomeje kwitegereza nk'abandi bose. Tamarisi yaratatse, umutambyi ararakara aramubwira ati amaraso yawe ari mu bwoba, ukwiriye kubyishimira kugira ngo agire umumaro. Yarongeye amukata aho yarakase, icyakora ntiyageza kure, amaraso arushaho kuva. Yashyizeho ikiganza afata y'amaraso yasiga mu gahanga ka Zabona. Abantu batangiye kugira amatsiko kuko ibyo yakoraga ntababitekerezaga. Umutambyi yamaze kumusiga amaraso mu gahanga, afata ukuboko kwa Zabona amukataho akantu gato, hava amaraso make. Yasubijemo inkota amukata cyane, amaraso aradudubiza. Yasize mu gahanga ka Tamarisi, aramwenyura, areba mu birere, amara umwanya ameze atyo. Nyuma y'iminota 5 umutambyi akiraramye, yasabye ko bazana ikimasa kitarahura n'icashi, kimeze neza mu buryo bugaragara. Bakikihageza, umutambyi yongeye gutungurana avuga ko mbere yo kubabwira ubutumwa bwa Rukama bari bagiye gusangira igitambo gisangirwa.
Uwo mutambyi mukuru yasabye Tamarisi na Zabuna kubaga icyo kimasa ari bonyine. Igitambo gisangirwa cyabaga kiganjemo gutanga itungo babanje guhitamo neza ritarwaye, hanyuma umutambyi cyangwa abayobozi b'ibwami bakaribaga bagakuraho ibice by'ingenzi birimo inyama n'amaraso. Amaraso yashyirwaga ku gicaniro cy'umugisha, naho inyama bakazotsa ku buryo bwateganyijwe, abantu bakazisangirira hamwe mu ruhame nk'ikimenyetso cy'ubumwe n'imigisha hagati y'Imana Rukama n'abantu bayo. Bo ubwabo Zabuna na Tamarisi bamaze kubaga inka yose wa babiri, umutambyi agashyira amaraso ku gicaniro, yanabategetse kotsa inyama ari bonyine. Barangije kuzotsa bariyeho bazigabanya n'abari aho bose. Bahereye ku b'ibwami no ku bandi bakomeye bari bahari, bagenda babaha kuri izo nyama. Abaturage bose babonyeho agashito gatoya, ibyo babikora kugera nimugoroba hagana saa 10. Umutambyi yongeye kubasaba guhagarara hamwe, akora kuri Zabuna aravuga ati, wowe Imana yagaragaje mu nzozi zanjye nk'uzazana amahoro, ubutwari, icyubahiro n'ubukungu mu gihugu cyacu. Ndagira ngo unyumve neza, kandi buri wese uri hano anyumve, kuko Rukama Imana yacu yabigize ubutumwa bwanjye. Uri umunyabwenge, ufite ubwonko bwa Rukama muri wowe, ufite umutima w'intwari, kandi ufite ubushobozi bwo guhindura amateka y'iki gihugu. Ubumenyi bwawe, ubutwari bwawe n'umutima wawe si iby'agaciro gusa kuri twe, kuko wahesheje ishema Rukama binyuze mu kwandika amagambo meza mu rusengero rw'akayishimira. Nta nubwo ari iby'agaciro gusa ku mwami ngo nuko wanditse ibigwi by'umwami ku bikuta by'ingoro ye, ahubwo ni iby'agaciro kuri rubanda rwose, kuko igihugu cyacu cyose kizabibyaza umusaruro. Nta muntu ukwiriye kukubuza umugisha wawe, kandi nk'uko Imana yabivuze ugomba kubaho ntuzicwe, ntihagire nako yakava ku mubiri wawe. Uzahabwa umwanya w'icyubahiro n'ubwisanzure, kandi Rukama azaguha umugisha mu nzira yawe yose. Rukama yanyeretse ko akamaro kawe kageze ku rwego rwo hejuru, ko ibyo ukora bizahindura igihugu, bikarinda abaturage, kandi bigashyira umuco n'ubutwari ku isonga. Umenye kandi ko Rukama yabimbwiye ko uzahabwa igihembo gihwanye n'ibyo wakoze, kirimo guhabwa icyubahiro cy'umukobwa wenyine w'umwami, nk'uko nawe ubwenge bwawe ari bwonyine mu isi hose. Nawe ufite ubwenge nk'ubwawe, nk'uko Siriyati yabyaye umukobwa umwe gusa, Tamarisi. Tamarisi niwe uzahesha agaciro kenshi, kuko azaba afite umugabo ufite ubwenge bwemewe n'ijuru n'isi. Yakoze kuri Tamarisi ati, tega amatwi, kandi abari aha mwese mutega amatwi mwumva amagambo akomeye ya Rukama Nyagasani wacu yavuze kuri uyu mukobwa utangaje. Ni umukobwa ufite umurava, ufite inyota yo kumenya byinshi, afite urukundo rurenga imipaka. Wa mukobwa we, uri umukobwa w'intwari utarahishe ikikurimo, ndetse Imana y'inyanja yahaye umugisha urukundo rwanyu, kuko rwari urw'ukuri. Uwamukunda atari umwami kandi wowe ugenewe abami, umukunda ari umuntu ukiri hasi w'umunyabukorikori. Icyakora siko bimeze, uyu munyabukorikori ni ukomeye imbere y'Imana, wowe uraciriritse. Nyamara umukunzi uzi ko ari wowe uri hejuru nk'umukobwa w'umwami, wirengagiza ko ari umunyabukorikori. Mutarahura mwembi imitima yanyu yarasimbutse. Icyo cyari ikimenyetso cya Rukama cy'uko buri wese yagenewe undi. Yagarutse kuri Zabuna aramubwira ati, Rukama aravuga ati, nta muntu n'umwe yaba umwami cyangwa umutambyi ushobora kugenda igeno ryawe ngo agucire umurongo w'ubuzima uretse Rukama wenyine. Nta muntu n'umwe uzaguhitana akuziza ibyaha byawe. Ayo maraso abasize mu gahanga ni igihango mugiranye nk'abantu bagiye kuba umugabo n'umugore, kandi uko yasohokaga mu mubiri niko yasohokanaga n'ibyaha byanyu. Ibyo mwakoze byose niba binahari mwabibabariwe. Umwami yaratangaye cyane agira ngo umutambyi yasaze. Icyakora kuko ari amagambo ya Rukama, Imana nawe yatinyaga, yateze amatwi yitonze ntiyagira icyo avuga. Ntari wemerewe kumuca mu ijambo n'umwe mu gihe yavugaga. Abaturage bariraga akamwenge katangiye kuza mu maso yabo, kuko Zabuna wo ku nkengero z'umujyi hafi y'umugezi yaragiye guhabwa icyubahiro cyo kuba umukwe w'umwami. Bo batangiye gutekereza ko azabahagarariye rubanda rugufi, bigatuma nabo bubahwa nk'abantu bashobora kuvamo umukwe w'umwami. Umutambyi yarakomeje ati, Zabuna, ibikorwa byawe bifitiye igihugu akamaro, kandi iki gihugu kiragukeneye. Ukwiriye gukoresha Imana yawe mu nyungu zacyo. Tamarisi, Rukama aravuga ati, gukunda Zabuna ukimubona si wowe wabihisemo, ni ikimenyetso cy'ubwenge bukurimo buyobowe na Rukama. Kuri Zabuna, Rukama yakomeje aravuga ati, ibyo wakoze bizaba igihamya cyiza ahora gihamya ko umuntu umwe yakoreshejwe n'imbaraga z'Imana, kandi ko iyo mpano itagombaga gupfa ubusa. Kuri Zabuna, Rukama yarakomeje aravuga ati, ibyo wakoze bizaba igihamya cyiza ahora gihamya ko umuntu umwe yakoreshejwe n'imbaraga z'Imana, kandi ko iyo mpano itagombaga gupfa ubusa. Buri nyuguti n'igishushanyo cyose washushanyije byose bizahinduka ibimenyetso by'ukuri bya Rukama ko ariho. Rukama aravuga ati, Tamarisi niwe uzaba umuhamya w'ibikorwa Imana yakoresheje umuntu. Numubera umugore mwiza azarushaho guhesha Imana icyubahiro. Ntuzigere uremereza umutima we ngo umutere amarira cyangwa ubwoba, cyangwa ngo ugire ibitekerezo by'uburiganya muri wowe. Wowe ufite inshingano zo gushyigikira umurimo w'ukuri, kandi Rukama aragushyigikiye. Umutambyi yarebye bari aho bose mu maso arababwira ati, imyaka 51 yose nabayeho sinari narigeze mbona umuntu uzansimbura ngo abe umutambyi mukuru mu cyimbo cyanjye. Rukama yambwiye ko yahaye ubwenge bwe ari uzansimbura. Igihamya yampaye nta kindi, ngo kuva mu bwana bwe Zabuna yafataga umwanya ari wenyine akajya kumugeza agatekereza. Aho niho yamurikiwe agatangira gukora ubugeni. Umuntu utekereza cyane akamara umwanya yihugiyeho ashaka ubwenge, Rukama aramumurikira. Zabuna ni nkanjye, nanjye mara amasaha 12 nicaye hamwe ntekereje ko amurikira ubwenge bwanjye, kandi arabikora.
Ese uko guhuza kwanjye na Zabona kwarikoze? Oya, ni uko yavukiye kunsimbura. Abandi batambyi bazahora bamwungirije nk'uko bahoze banyugereje. Zabona nagenda abane na Tamarisi mu buzima bashaka bwose bwemewe n'umwami. Ningera igihe cyo gupfa, Zabona n'umuryango we bazimukira ku rusengero rwa Rukama, bakomeze kuba abatambyi mu mwanya wanjye. Ibi mvuze ni amagambo ya Rukama ayo yanyeretse mu nzozi. Nimubirengaho, azateza intambara mu gihugu cyacu, ateza amapfa n'ibyorezo, abandi abagira impunzi. Umwami wibwiraga ko Zabona agiye kwicwa azira ko yakundanye n'umukobwa we Tamarisi, yatunguwe no kumva ko urukundo rwabo Imana Rukama rushyigikiye. Zabona wari uzi ko agiye kwicwa yaratsindiye umukunzi we. Tamarisi we byaramurinze ahita amuhobera amusomera mu ruhame bose babireba. Umwami yagombaga kumvira iyo Mana bubahaga, akaza imbere akemeza umubano wabo. Iyo Mana Rukama bavuga ko yabakoreye byinshi, ntiyari kuyisuzugura. Yahagaze imbere y'abaturage arababwira ati, Zabona ahawe inyubako nziza iri hakurya y'ingoro y'umwami. Azabane na Tamarisi uko babyifuza, kandi nzabarindira umutekano mu buryo bukomeye. Yarengejeho ati, ndafungura ishuri ryigisha gushushanya no gukora ibibumbano bisa nk'abantu. Ubuhanga bwe ntibuzapfa ubusa, buzigishwa abandi babimenye nkawe, kugira ngo ubwenge bwa Rukama buri muri we butazapfa ubusa. Rubanda baraho bakomye amashyi, byaramarira bihinduka ibyishimo. Uwo munsi umwami yakoze ibirori bwami, abakorera ubukwe bwemewe. Ibirori bikomeza mu gihe cy'icyumweru. Muri icyo cyumweru, abami bo mu bindi bihugu baje gutaha ubwo bukwe, bakuka imitima bakihagera bakabona ibyo Zabona yari yarakoze. Ku isi hose nta wundi muntu n'umwe wari warigeze akora ishusho y'umuntu cyangwa ikindi kintu ngo narangiza bishyire ku gikuta, cyangwa se ngo mu cyumbano cy'umuntu uriho babe basa neza. Aho ubukwe bwabo burangiriye, umwami yaramwinginze atitaye ko bari bakiri mu kwa buki, amusaba kubumba ibindi bibumbano by'abagize umuryango we, akaba ari we aheraho. Kimwe akakibumbira ku marembo y'ingoro aho abayizagamo binjiriraga, ibindi akabishyira iruhande rw'ikibumbano yari yarakoreye Tamarisi. Ibyo yabikoze yishimye cyane, kuko noneho yari umukwe wishimiwe n'umwami. Nk'uko umutambyi yari yarabivuze, isi yose yaratitiye. Abami n'abami bo mu bindi bihugu bavuye kure cyane baza kureba uwo musore. Abazaga bazanaga amaturo menshi, bakazana amazahabu n'andi mabuye y'agaciro, kugira ngo bereke ibyo yashushanyije n'ibyo yabumbye. Umwami Siriyati yatangiye kwakira abantu umunsi ku wundi, ububiko bwe buruzura, yubakisha ibindi bigega byo gushyiramo impano bamuzaniraga. Abami bamwe bamuhaye amafaranga menshi cyane ngo abahe Zabona ajye kubashushanyiriza ku ngoro zabo. Siriyati arabyaga kuko atekerezaga ko bazamugirira nabi cyangwa bakamugumana. Zabona yakomeje gutoza abandi bari baratoranyijwe ahereye kuri Tamarisi, abantu b'ibwami b'abanyabwenge bagira ubwo b'abahanga mu gushushanya. Gusa abo bantu ntari wemerewe kuva mu ngoro ngo agire ahajya. Ubwami bwa Siriyati bwamaze imyaka myinshi bufite umwihariko, bwakira abantu baturukaga hirya baje gusura urusengero cyangwa ingoro ye. Ubwami bwe bukomeza kwamamara mu isi hose binyuze kuri Zabona. Kandi uko abandi yabatozaga, niko ahantu hose hakomeye nko mu mijyi bagendaga bashyira ibibumbano by'umwami. Nyuma y'igihe kitari gito, Siriyati yaje gutanga asimburwa n'umuhungu we. Nta gihe kinini cyashize ngo n'umutambyi apfe. Mbere y'uko umutambyi apfa, Zabona ajyaga kumureba bakamarana igihe gihagije, amutoza gutega amatwi, akamenya ko mu nzu zarota haba harimo ubutumwa Rukama azajya anyuzamo. Kuko yaramaze gupfa, we na Tamarisi n'abana babo 3 bimukiye ku rusengero, ajya kuba umutambyi mukuru. Ibintu byose byasaga nk'ibihindutse. Umwami Siriyati wangaga ko ubwo bumenyi bukwira ku isi hose atakiriho, umutambyi nawe yarasimbuwe. Uwo mwami mushya yahaye abaturage b'ubwisanzure, yagura ubucuruzi no mu bindi bihugu kurushaho. Abantu b'abanyabwenge bari barigishijwe gushushanya no gukora ibibumbano, noneho bemerewe gusohoka mu bwami bakajya aho bishakiye, bagakora n'indi mirimo bifuza, kuko batoranyaga ngo abyigishwe yarindwaga cyane, n'abemerewe gukora ibyo ashaka cyangwa ngo ajye aho ashaka. Ikindi, yemerera amahanga bari batoranye kohereza abantu b'ingenzi mu mashuri yabo yigishaga gushushanya no kubaka ibibumbano, nabo bakabimenya. Icyakora abo bantu boherezwaga bavuye mu bindi bihugu bishyuraga amafaranga menshi cyane. Ibyo bamuzaniraga nabyo byatumye ubwami bukomeza gutera imbere cyane, ku buryo abikoresheje mu kwagura igisirikare akacyongeramo imbaraga nyinshi cyane, bukagenda bukaba ubwami bukomeye mu bintu byose. Ubwo bumenyi bwo gushushanya no kubaka ibibumbano bisa n'abantu bwagiye bukwirakwira mu bihugu bitewe n'ubucuruzi, ingendo z'abashyitsi b'abakire, ndetse n'inyigisho z'abatambyi n'abanyabukorikori zakomezaga gukwirakwira. Uko ubumenyi bwakwirakwiraga hirya no hino, buri bwami cyangwa igihugu bwagiraga abahanga muri byo. Mu bihe bya kera, abantu benshi ntibari bazi Imana nyakuri nk'uko tuyisoma mu bitabo by'iyobokamana. Icyo bahuzaga ni uko bemeraga ko hari ikiremwa gikomeye kubarusha, bagendeye ku kuntu abami n'abatari abami bageraga igihe bagapfa, cyangwa se baba bakiriho amateka agahinduka, uwari ahantu haba akajya mu mirire myiza, cyangwa ari ukomeye agacika amazi agacishwa bugufi. Batekerezaga ko hariho izindi mbaraga zikomeye rero zibiyobora. Izo mbaraga nizo bitaga Imana, maze buri gikorwa bakakigenera Imana yacyo, byaba ubuhinzi, ubworozi, cyangwa buri kintu cyose bafataga nk'igikomeye. Bamwe bumvaga ko ari Imana cyangwa ikintu gikomeye kuruta ibindi, ndetse bakumva ko hariho n'Imana iruta izindi mana. Aho niho havuye Rukama, kandi ntiyari Imana nyakuri. Ntibari bafite ubumenyi bw'ukuri ku Mana imwe nyakuri, ahubwo babikoraga kuko byari umuco mu mahanga menshi cyane ko bagomba gusenga. Ibyo bakoraga byose birimo gutamba ibitambo, gukora ibibumbano by'Imana, byari umuco w'abakurambere.
aho batangire kumenya gukora ibibumbano cyangwa gushyira ibishushanyo ku bikuta, aho batangire kumenya gushushanya ku bikuta bagashushanyaho amasura nk'ay'abantu, bakamenya no gukora ibibumbano bisa n'abantu bariho, bakomeje kubikora bagamije kugaragaza icyubahiro, ubushishozi, amateka n'imbaraga zabo. Zabona na Tamarisi babaye intangiriro y'ubwo buhanga. Mu kuzahora babazirikana bibuka urukundo rwabo, cya gishushanyo cyari mu cyumba cya Tamarisi ashyize umutwe ku bibero bya Zabona bari hafi y'inkengero z'inyanja, bagishyize no mu rusengero, bagishyira inyuma y'ingoro n'ahandi hantu henshi, ndetse babubumbira ibibumbano byo kuzahora babibuka. Urukundo rwabo rwabaye isoko y'ubumenyi bwagutse mu isi y'icyo gihe kugeza n'uyu munsi. Iyi nkuru ya Zabona na Tamarisi nubwo irimo ibitekerezo by'Imana n'amateka y'abami, ni inkuru isanzwe igendeye ku byabayeho mu bihe bya kera mu mico y'abami n'amateka yabo. Naha turangirije inkuru yacu, gushimira abo wafashe umwanya bakayitega amatwi kugera ku musozo. Niba hari icyo ukunguye utwandikire muri comment tube tubiganiraho. Ntuzacikwe n'izindi nkuru by'umwihariko y'ibwami igiye kuza vuba. Naho ubutaha.